Ko ari ubuntu wagiriwe, nkaho nawe ujye ushima uwo mwami. Adamu na Eva bari muri Edeni barakosa, bariyica, bishije, bashaka uko birwanaho ngo bidodere ibicocero. Ibiki? Urumva se ari ibizima bidodeye? Bidodera ibiki? Niyo mpamvu nta mbaraga mfite zankorera ibizima, nta mbaraga ufite zagukorera ibizima. Ibyo nakwikorera n'ibyo wakwikorera ni ibicocero. Okay, najya muri banki, hari ukuntu buriya ngiye nk'umuntu usobanutse nzabiplanninga, sasa bizajyamo. Wajya kubona ijisho rariturumbuye, ati barahateza. Naho ni ibicocero yagize ate? Naramurebye, ni umwana w'umutima, arasa neza, areba neza, atereka amaso neza. Okay, azambera nyina w'abana mu minsi mike. Yananiye, naho yidodeye ibiki? Yesu arabareba, asanze aho bidodeye ibicocero, avuga ati: "Dore uko bisa, muze mbambike." Ni Yesu ugira icyo arema akagikomeza. Wewe wumva wabyara abana ukabashyira ku murongo, urumva weho sha ndashaka ko uzatwara indege, hanyuma wowe uzaba prof, hanyuma wowe ndashaka uzaba dogiteri ku bitaro bya CHK. Urumva wajya kubona ko ngumva viye kabisa, ugasanga umwana ari gucoma. Ibyo wibwiraga ni ubucocero, ariko ibikora neza ikabishyira mu murongo ni Imana. Niyo mpamvu abacu ubona umunyabwenge arambika ubwenge hasi, akavatoya hari iyo kubahwa, akayibyinira, bati: "Dore na nuza avure muzi icyongereza avuga." Ariko njye yarize buriya, njye nanamusomye buriya, ku kazi turakorana, nzamusomera shaho. Buriya rero ntavuze ibyo urimo, yararebye asanga we ubwe ntacyo yagira ate yakwimarira, ahitamo kuvuga ngo igira ikiremo. Ariko Mana, nagize umugisha wo kubona ubuyobozi bw'itorero, nkabona korari. Buriya amabuye rero ndacyayirepeta, ubu nigize ingenge yo kumenya indirimbo, ariko bisigaye biranshanga, nkaririmba nk'igitero cya nyuma nkakigira icya mbere. Ubwo rero amabuye ndimo ndayarepeta, ngo ubu natangiye kuyashishura. Noneho by'umwihariko murabizi ko buriya korari Jehova Jireh ni abantu banjye, ntimubizi ko muri abantu banjye? Ubu indirimbo zabo narazijambije we, kubwo kuzigana ntanazizi, ariko maze kuzimenya. Turi ku ijambo rivuga ngo ngera ugire ute, ongera ubeho. Buriya tubanze dusubize amaso inyuma, turebe aho twavuye tubaho. Suko nari mwiza habe namba, murekeraho, murekeraho, mureke. Undi araririmba ngo mu magana menshi y'abanyabyaha yantoranije mu ngombe inshuti ye, ndamuririmbira zaburi nyinshi mu mutima wanjye. Abatabohoye bamutwaye iki? Abo yarekeyeyo. Erega aho twavuye iwacu, iwacu twavuye, ntabwo bose bagize amahirwe yo kuvayo. Mu busambanyi twavuye, ntabwo bose bagize amahirwe yo kuvayo. Mu businzi twavuye, ntabwo bose bagize amahirwe yo kuvayo. Twebwe adutoranya mu magana menshi y'abanyabyaha, aratubwira ngo mubeho. Buriya hari umugore n'umugabo, umwe avuga ati: "Umva, njyewe ningendera hariya ugendere hariya." Hanyuma bavuga ati: "Umugore wawe ari aho," ngo singeheruka. Naho wabonye abacu baririmba, umugabo agafata umugore bati: "Chérie, egera hino, nyegera ma." Biriya bikora bariho. Biriya bikora bariho. Umugabo ukunda umugore we nturiho, umugore ukunda umugabo we nturiho. Dufite abo Bibiliya ivuga ko bafite ishusho ry'uko bariho, hariya ukundi kuntu bari, batagira ngo ndatukanyera. Twagiriwe ubuntu. Tubanze dusubize amaso inyuma, niko korari yo mu Gatenga yaririmbye: "Dusubije amaso inyuma, twariba nta kigenda, dusubije amaso inyuma, twarabasinzi nk'abandi, dusubije amaso inyuma, twanywaga itabi n'ubugoro, dusubije amaso inyuma, twanywaga akanyanga, dusubije amaso inyuma, twari babi nk'abandi." Yageraho bimucanze ati: "Hari n'aho twarwaye tutari abo gukira, uradukiza, uduha amazi tudakwiriye kuyahabwa, uturinda twari dukwiriye gupfa kubw'ibyaha byacu." Yagera aho birimo neza ati: "Ariko Mana we, waraturengeye, ariko Mana we." Iyadukuye iyo nta kiguzi, ikaturinda tudakwiriye, ikaba itugejejeho turi ahangaha tutarashyiraho ngirongeye, tumanze tuyishimire ibyo yakoze, tubanze tuyishimire ibyo yakoze. Irashaka kutwongeza ineza, ariko n'ubundi yatugiriye. Irashaka kutubwira ngo tubeho, ariko n'ubundi yari ituye igize ite? Itubeshejeho. Kandi burya uriho abaturanye ntibyamukuraho. Uriho abaturanye, twaririmbye indirimbo ivuga ngo: "Njye mpita abanzi batatu bayiga ubugingo bwanjye." Ni ibiririmbo bya kera, ntibibagushe. Urumva nta rythme byagiraga, nta komisiyo, nta makomisiyo batifuza nato yuko nazagera iyo mu ijuru. Urumva harimo injyana. Umukecuru aratwitegereza ati: "Niko gasepa ntikarame." Ati: "Muravuze ngo mufite abanzi bangahe?" Ni batatu. Ngo mwahimbye muri abana, ngo ubwo urebye abanzi ba nyoko, ngo aba nyoko bonyine ngo babuzemo 40. Abo hepfo y'urugo, abari muri babyara bawe, abari muri ba nyogosenge, abo muturanye, abo muhinga ibirayi babona murejeje bagahekenya, n'abarara babyina bagakubita ibibuno ku rugi rwanyu ngo bizangarura. Ubwo urumva abo bantu ari bato? Muhangare ngo mufite abanzi batatu, muri abana koko. Ndamubwira ntumva tate, abo bose hari abanzi babahedinze. Uwa mbere ni isi, uwa kabiri ni umubiri, uwa gatatu ni shitani. Nibo banzi twavuze. Rero abo bose biteranije, ari abaduhekenyera amenyo ngo twejeje ibirayi, ari abaduhekenyera amenyo ngo turi ku kazi keza, ari abatugambanira ngo tuve ku ntebe twicayeho bazicareho, abo bose hari ubakoresha witwa shitani. Abarambwiye ngo mwarebye nabi, ngo abanzi ni benshi, ngo ahubwo mwahimbye nk'abana. Turavuga ngo ya tuyobowe na Mwuka twamenye abanzi bacu abaribo. Aho dutuye rero hari ibyatwica. Impamvu iwacu avuze ngo twongere tubeho, ndashaka ko buriya kubyina cyangwa se kuvugira ijambo aho so yahagaze itakurengeye wahamwarira. Buriya icyateye Salomo ubwoba akajya gusaba Imana ubwenge, yararebye asanga se Dawidi yari intwari, asanga icya kabiri ise yari umuhanga mu kurwana, asanga icya gatatu ise abo yari ayoboye nabo ntiborosha. Aravuga ati: "Ariko se aho Dawidi yayoboye, Salomo nzahayobora?" None Pasita Munezero niwe mubyeyi wanjye, niwe watureze turi abana. Ari mu myaka 60, ngize 45. Yatureraga rero turi abana. Na Munezero wabyiniye aha, semajeri ndabivamo. Yesu uze wigaragaze, semajeri ndiyabivamo. He kadusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bw'Umwami wacu. None ko muri kunseka, wewe uri nje wabishobora, nawe ndi wabishobora. Ariko Yesu arashoboye. Si jye, nta n'imbaraga mfite zashobora ibi imbere y'abahanga n'abanyabwenge, imbere y'abashumba banjye, ariko Kirisito uri muri jye abasha gukora ibiruta cyane ibyo ngewe nakora. Kadusome rero ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bw'Umwami wacu uko bwanditswe na Matayo, ibice 25 ku murongo wa 6. Turabisanisha n'iyi ntego cyangwa se iyi. Turasoma ku murongo wa 6, ibice 25 by'ubutumwa bwiza bw'Umwami wacu uko bwanditswe na Matayo. Haranditse ngo: "Ariko mu gicuku habaho urusaku ngo: 'Umukwe araje, nimusohoke mumusanganire.' Maze ba bakobwa bose barahaguruka, baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati: 'Nimuduhe ku mavuta yanyu, kuko amatabaza yacu azima.' Ariko abanyabwenge barabahakanira bati: 'Oya, ntiyadukwira twese, ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire.' Bagiye kugura, umukwe araza, abari biteguye binjirana nawe mu bukwe, urugi rurakingwa. Hanyuma ba bakobwa bandi nabo baraza, barahamagara bati: 'Nyakubahwa, dukingurire.' Nawe arabasubiza ati: 'Ndababwira ukuri yuko ntabazi. Nuko mube maso, kuko mutazi umunsi cyangwa igihe ijuru ritwiteho.'" Ndashaka ko tuganira kuri iri jambo rivuga ngo: "Ongera ubeho nubwo haba mu gicuku." Impamvu umwami cyangwa se databuja yakoresheje abagaragu be ngo bongere bakubwire ngo Imana iravuze ngo ngera ubeho, ni uko imbere yawe ubona ibyatuma utabaho, uturanye n'ibikwica, ukorana n'ibyakwica, urarana n'ibyakwica, uturanye n'ibyakwica. Hari ibyo ubonesha amaso, hari n'ibyo utazi, nyamara biriho. Ariko ibirusha imbaraga iravuze ngo ongera ugire ute? Dusengeye abacu, umukobwa wacu ari mu mwuka amenye ko ibituma mushiki wacu na mwene data batabaho, ndetse byabasanganiza muri mwe, ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba. Imana iramubwira ngo bahamagara ubabwire ngo yongeye gutanga ubuzima. Dufite umuririmbyi waririmbye ngo: "Umwijima wo mu nzira, twizere Imana yacu, hasigaye umwanya muto izuba rikarasa." Yaratubwiye ngo tubeho, tubaho, atuzana muri iyi nzira. Haleluya! Noneho rero atugejeje muri iyi nzira, tugomba kumenya abo turi bo. Mbese turi bande? Turava he? Turajya he? Yaratuzanye, yaraduhamagaye we turaza, yaraduhamagaye we turaza, tuvuye mu bitwica. Araduhamagara we turaza, kandi rwose twaje neza, hari n'abaje nabi. None yaba yaramukijije akaza akaba imbata y'icyaha, akaba yaraje neza? Buriya yaba yaramutabaye ibyo yamutabaye, aho kwihesha icyubahiro no kwihimbazanya n'abandi akabera bene se umutego, akaba yaraje ate? Ibi bintu twazanywemo na bose yabisambaniramo, akaba yaraje ate? Ariko abacu bararirimba ngo: "Kandi rwose twaje neza." Nawe kandi abonye twaje neza, ntiyatuvanira mwaho, yadukuyeho umugayo. Ariko wivuga ngo ari kubyica, ntusi ndepetanaga nabo, dukuraho umutwaro watuvunaga. Ikindi, dufite urwandiko rw'inzira. Ntabwo tuzayoba inzira, tuzagerayo. Murumva ko nubwo turi hano, hari ahandi turi kugira dute? Turi kujya. Yaratubwiye ngo: "Mubeho, mbahaye ubuzima abandi badafite, mbahaye kumenya abandi batazi, mbahaye agakiza abandi badatunze, ariko ndashaka kubajyana iyo tujya. Iyo ngiye kubategurira hanyu, ngaho ndi namwe muzagire mute?" Hano ati: "Mbe muzageraho ko ibintu byakaze?" Hari umukecuru wampamagaye muri iyi minsi ngo: "Mbe pasito, muri aho?" Ndi muri aho neza. Ati: "Yewe, ndi karame harya Yesu ntabwo yibesha?" Ntuya, ntabwo yibesha. Ati: "Ni ukuri Yesu aribeshaga, ndakakwambura. Ahubwo sinzi imbaraga mu muhiyo ziri." Oya, ntabwo yibesha, kandi none umukristo wacu aturabizi. Nti ati: "Harya yaravuze ngo ni umunyembaraga?" Nti: "Ni umunyembaraga pe." Ibyo ndi kubikemanga ni gute? Ati: "Kanaka uramuzi?" Ntinamuzi. "Pasiteri kanaka uramuzi?" Ntinamuzi. "Mwarimu kanaka uramuzi?" Ntinamuzi. "Diyakoni kanaka uramuzi?" Ntinamuzi. "Perezida wa korali kanaka uramuzi?" Ntinamuzi. Mbasanze ahantu bicaye bari kunywa inzoga, bari gukubitana amacupa ngo ku buzima bwacu. Harya Yesu ngo aracyategereje ngo n'abatari baza baze? Nti yewe, ahubwo njye mugiriye inama, yakagombye kuza vuba agafatiranya abasigaye, naho nakomeza gutinda, nawe yari yibwiye ko yazanye azasanga baragize bate? Ubundi kubona ndamubwira ntumva: "Tate, kugwa kw'abafite umubiri si kugwa kw'abambaye umubiri si igitangaza, no mu ntora azongera agira ate?" Noneho rero haza ibicantege biravuga ngo: "Ariko murabona iby'uburokore bikigezweho cyane, abacu bararirimba ngo ntabwo twirengagije ko hari intambara, hari naho tugera bukira hakabudika, hari n'ahandi tugera hanyerera, ibyo duhura nabyo ni byinshi bitunaniza, ariko muhumure, inkingi y'umuriro izatujya imbere, izatumurikira ahanyerera, tuzahacya, nazamuka tuzagenda, natambika ntabwo tuzayoba inzira, tuzagerayo." Abo ngabo rero yahamagaye, impamvu ababwiye ngo mwongere mubeho, niko azi ko hari abo yari yarakijije ariko bari gupfa, hari abo yari yaratabaye, ndetse ati: "Hareruya, ndashima Imana, shingiyeho Imana yankuye, yangiriye neza." None urahura nawe uti Imana ati: "Genda sha." Abacu babirimo neza, impamvu ibabwiye ngo mwongere mube, baravuga ngo ntabwo twirengagije ko tukiri ku rugamba duhatana tujya iwacu, hari n'aho tugera bukira mu gicuku. Ngo mu gicuku siho twasomye se? Mu gicuku, buriya buri wese agira ijoro rye. Iyo umuntu yashingiwe, bari kumwerekana hano na wa mushuma ari kuvuga: "Turerekana umukobwa wacu n'umusore wacu." Ubona umusore aturutse nk'iriya kandagira, ukagira ngo afite nk'ibiro 140, hanyuma umukobwa nawe agaturuka iriya, agira atya, ijisho akarigira harya. Baba bari ku manywa, ariko iyo bageze mu rugo bikaba nka kuriya k'uwacu Aloyizi. Mwari kubwira undi ati: "Chérie, iwanyu murabyara?" Buba bwije, buba bwije. Iyo ari kuguhamagara: "Chérie, honey, chouchou, baby, honey," mama ukiri ku manywa. Ariko iyo akurereye ikofe sha, yagukubita mu maso imirabyo ikarabira, uravuga uti: "Ni nijoro tu." Iyo ujya mu Bushinwa, okay, hari imari kontineri ya mbere, ya mbere nziza sha. Urumva naragize, nacuruje kimwe cya kabiri, mbona amafaranga yose nasoze yaraje, mbona amafaranga nagujije nayishyuwe, ngiye kure nsanga kontineri yacyuzuye ma. Ubwo rero. Ari mu gitondo rero, ariko reka kontineri ye najya gufungura asanga Umushinwa wakubisemo ibindi bintu atazi ubwoko bwabyo. Aratangira ati: "Sha, mu nsengero hari n'umukecuru rero ungendaho, niyo ngiye kurangura ndara ntubwenge, ibintu bikarara biniga bikanjwigiza we." Ah. Naho ubwo buriya ari hehe? Buri wese agira ijoro rye. Uko wavutse byakubera ijoro, uko washatse byakubera ijoro, aho ukorera iyo okay, ndashima Imana. Okay, narapurayinze ahantu tujya mu kazi, ntabwo nari nizeye ko nzatsinda nkurikije abantu twakoranye ibizamini. Hanyuma ngiye kumva mvuye muri interview, numva ninjye bafashe. Nuko rero mu mpere z'icyubahiro, ariko sanga umuntu ajya gutangira raporo buri munsi mu nsengere. Rero ni ukuri kariya kazi karutwa ntako ntari mbese ako yakiyashima. Ubu ngubu nicyo cyifuzo afite cyo kuvuga ngo indenge kakavaho. None urumva ko ubu akikabona cyari igitondo, ariko aho kamugeza ni iki? Mbwira uwo mwicaranye ngo humure, iracyatanga amahirwe, iracyongera gutanga amahirwe. We, uyu muntu wateguye i topic, Imana imuha umugisha, iravuze ngo ngera ubeho. Buriya ushobora guhura n'umuntu yambaye amarinete. Uzi umuntu uri kurira yambaye amarinete? Agomba no kurira kwanza akanagira n'amarinete kuko uzi umuntu ijoro ryafatiye muri etaje, ashobora kwambukiranya escalier esheshatu atareba. None uw'ijoro rifatiye muri etaje ashobora guhanuka kuri escalier, uw'ijoro rifatiye mu kigonyi, uwo rifatiye mu landlord ari kubata. Ariko sinumva ngo muri n'abarokore, musenga iki? Ariko musenga iki wabandi we? Dore uko asa. Aya mazu ntabwo ari ay'abarokore, ntabwo ari insengero. Uramvira mu nzu cyangwa wishyure. Mbwira uwo mwicaranye ngo iryo joro ntiryoroshe. Ushobora kuba uri mu yawe we, ibyo ntubizi, ariko umuririmbyi bituma aririmba ati: "Mu mwijima wo mu nzira." Muri iyi nzira habamo amashimwe, ariko habamo n'ibyifuzo. Urareba mu mwanya mushuma navuga ati: "Okay, baturirimbiye neza, korari mwakoze neza, ariko nanone reka twibuke abantu bafite ibyifuzo." Nimudahaguruka mwese mu ngayo, urasenga kizaca, urapfukama, urangirije. Mbwira uwo mwicaranye ngo uretse ko iduhumurije ikatubwira ngo muhumure muzabaho, naho ubundi byari biducanze. Uretse ko itubwiye ngo n'ubu utari ubu bwarakeye. Uretse hari umuririmbyi nkunda waririmbye ngo: "Shitani nakwereka ibikwasamiye, ujye umwereka iby'Imana yabumbye iminwa. Nakwereka urugamba rukuri imbere, ujye umwereka iby'Imana yanesheje. Nakwereka amadeni udashoboye, ujye umubwira ngo nayo yishyuye sinari nyabashije." Shitani nakwereka ibikuri imbere byanakwica, ujye uyibwira uti: "Ariko burya n'ibyo nakize ntibyari byoroshye. Impamvu imbwiye ngo ni impumure ni uko n'ibyo yankijije nta zindi mbaraga zari kubinyambutsa. None ijwi ryayo riramanutse." Simugira ngo bahanura bate? Adasimbu uwacu umuyobozi imunyuramo iravuga ngo intego turategura ni ukubwira ntuza ngo Imana iravuze ngo ngera ubeho, Imana iravuze ngo ngera uneshe, Imana iravuze ngo ngera ubeho. Uzi abantu bari guterwa n'amahembe? Cyaraje ejo bundi kinsanga muri chambre, ndimuka njya mu kindi cyumba, hanyuma njya mu chambre y'abana nabwo kinsangamo. Ubu njye na chérie twari tugeze mu cyumba cy'abashyitsi. None urumva se ubusigaye turajya mu gikoni? Nubwo cyari bugufi kugusohora mu nzu, irakubwiye ngo ngera ugire ute. Niyo mpamvu uriya muririmbyi yaririmbye ngo: "Mu mwijima wo mu nzira." Biro muri kumwe ngo no muri iyi nzira dutererwamo n'umwijima. Mukristu na Byiringiro bakubitanye n'umwijima. Saduraka na Meshake na Bedenego muri uru rugendo bakubitanye n'umwijima. Umwijima urinda wabageza ku itanura ry'iki? Baravuga batumva ishobora no kutadukiza. Rero hari aho ugera ukavuga uti: "Yewe, aha iyi ibe kuntabara iba yarantabaye mu mwaka washize, iyo yakuntabara iba yaranyuze muri uncle nawe akagira icyo abikoraho, shangazi ejo bundi sinamuhamagaye telefone akayigira urwara." Baravuga bati: "Uyu mwijima nubwo tutawambuka, ariko ibarusha imbaraga iyo ivuze ngo ubaho, iragenda iravuga iti: 'Uwanjye nubwo yakubitwa mba mfite aho nzamukandira, uwanjye naho yateseka mba mfite aho nzamwomorera inguma.'" Wajya mu muriro, abwira umuriro ati: "Urabizi ko ari njye ugufiteho ubushobozi. Uyu munsi turahindura gahunda. Ubundi watwikiragamo hagati, ariko imbaraga zitwika mujye ku ruhande." Imbaraga zitwika ziti: "Ariko bose nawe ugiye kutucanga kabisa. Ubu tuvemo hagati tujye ku ruhande." Puh, ndategetse. Imbaraga zivamo hagati zijya hehe? Zigeze ku ruhande, abateruzi baraza rimwe, kabiri, gatatu, babatereyemo. Za mbaraga zigira uburakari, zitwika bari kugera gute? Kuko zari ziri ku ruhande, ntizari ziri hehe? Hagati. Ba bandi bagezemo ngo wumva baravuga bati: "Ariko manza umuriro w'iki gihe udasa n'iyindi." Iyo yategetse ugira ngo biroroshe, ariko burya ibyo wibwira ko byoroshe hari imbaraga yabikozeho. Umuriro ngo babona bari kuwugendamo, ni ukuri baravuze ngo: "Uriya mukecuru araruka, ariko njya niwe urumva." Okay, n'amazi ndagenda nkayanywa. Buriya rero ni uko imbaraga zikwica yazimwambuye. Hari n'igihe ujyayo aho yabiteretse ari kure, atarajya kubibikura ngo asange wicaye aho. Ariko ye, hanyuma rero hari undi mugabo, abagabo babiri bitwa Bwoba na Mutiringira, ngo bari kugenda bafatiyeho bati: "Tugende buhoro tuzagenda Imana ma urima urima." Ngo bageze imbere, Mukristo abari inyuma ngo abona abagabo bagarutse bakutuye. Ko mugarutse mwa? Bati: "Weho witubaza, ngwino dusubiraneyo turakubwira ibitugaruye." Undi ati: "Ko muri kwiruka mutyo?" Bati: "Ariko uri mu mikino, none se abantu bafite ubwanwa urabona twapfa kwiruka kwera?" Kuvuye muri korali Itabaza nayiririmbyemo, urumva korali Ijwi ry'Umwami nayiririmbyemo, hanyuma na Yehova yire na n'umuterankunga wayo. Uzambwira impamvu nabivuyemo. Nkurikira nkubwire, by'abarokore ngenda bikurusha. Mukristo atumva: "Ariko ngewe ntabwo ndasubira nayo namwe mutambwiye ikibagaruye." Abandi bati: "Urabona abantu b'abagabo twafata umwanzuro wo kuva muri ibi bintu ari imikino?" Mukristo aravuga ati: "Ariko se ko mbona muri kwiruka muri gusubira iyo twavuye, kandi aho twavuye hariyo umuriro uzarya abanzi b'umwami wacu vuba cyangwa kera, none ubundi muhunze musubiyeyo?" Abandi bati: "Ubwo uri guteta bizagukanda, si uburokore wishizemo buzakwereka. Ubu ntuza ntakijya no gusenga kubera abarokore." Undi atumva: "Rero ibyo kumbwira ngo ntuza, aho muri kwiruka mugana si heza, kuko uwahadukuye yatwibukije ko ari iwabo w'inyamaswa, mu butayu budatuwe, ahegereye urupfu. None muri gusubira se? Ubundi icyiza ni iki? Ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Njyewe rero kugira ngo nsubiraneyo namwe niba mubonye n'ibibazo, birutwa uku nuko nagenda ibyo mubonye bikanyica, kuko hahirwa bapfa bapfiriye mu Mwami, umwuka ngo iki ye baruhuke." Ati: "Ubwo ibyatugaruye turi abashumba, none uzabura biriya ko nk'umukirisitu wabishobora?" Bariruka baragenda, naravatoya njye sinarangazwa n'abari gusubirayo, niba batazi ububi bw'aho yabakuye nibasubireyo. Ngo aragenda, ageze imbere ngo ababonye intare zigize zite? Aravuga ati: "Yewe, abagabo kugaruka hari ibyo babonye kuko yambaye nka data." Buriya ushobora kugira umuntu akuramutse musengana, naguhobera mva ari kugushinga ibere, amakuru umukozi w'Imana, mumeze mute? Si we nyegera, ariko ati: "Aya ni ya menyo ya za ntare." Umuntu mutasezeranye akushinga ibere, ati wajya kubona wiryamiye, wiriwe mu giterane Kacyiru, uri mu mavuta, wajya kubona umuntu akohereje urufoto yambaye ubusa. Warebye, mbwira ayo mavuta y'iyo foto n'amavuta wiriwemo, ubwo urabihuza ute? Abazimu bashe. Ariko abazimu bashe, agakomeza akagira ate? Mbonye ibyagaruye. Mukristo arabati: "Mbonye ibyagaruye bwoba nande?" Umuntu mwaririmbanye mu rya mbere narangiye uri mu rugo, ngusure shambwira, ngusure, kandi azi kuba muri ghetto, intebe ni igitanda, urumva, amasafuriya urashyira munsi y'igitanda, none uramwakirira he? "Chéri, reka mbe njyamye." We, hari douche ufite ngo mbe nuze? Reka, buriya Kacyiru harashyuha. Mukristo ati: "Mbonye ibyagaruye bwoba nande?" Namutiringira iki kigabo kiririmba, barangiza kigakubita urushi ku kibuno cy'umugore kitakuye. Iki ngiki utabaye maso cyagira ngo arareba, abona intare zigize zite, aravuga ati: "Yewe, izi ntare nizo babagabo batinye bariruka pe." Nizo batinye bagira bate? Aravuga ati: "Ariko se none ntinye izi ntare, ngasubira iyo umwami yankirije bwa mbere, akanshorera, nkaba mbyaye, nkaba mfite umugore n'abana, ubu nasubiraho ubundi nakira shitani natutse?" Uzi ibiterane nagiyemo? Uzi twe nabasharire turi gusenga hariya mu Gashekero na za he? Oya. Arabatumva zinige, hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami. Umwuka ngo ye baruhuka, ngo arihangana, ariko yabona amenyo yaza tumfasha. Uzi kukubwira ngo nture umushumba uwo ari we? Hari umuntu twavuye ngo uriya mushumba ntimuraho neza, ngo aryo wayoboraga ihe paruwasi? Nayoboraga paruwasi ya Vunga, iyindi ya Musanze, hanyuma si iyindi nayoboye na paruwasi ya Kinigi. None ubu uyoboye he? Ndabona ari ngiye kugira ngo nice umudayimoni, kuko numvise nkubise umwambi. Banamubwira, ariko twavuye iwacu duhunze ibyaha, iby'amatitire n'icyubahiro Yesu yabiduhaye nko kutubonja ngo atwumvishe uburyo icyubahiro nacyo kigira gite, ishobora kukuzamura cyangwa ikakurindimura, nibwo bumana bwayo. Ntabwo nabatijwe ndi kuvuga ngo: "Yesu we, ndaje, ariko nintaba umushumba nzabivamo." Nehe, ni Yesu wandobanuye ntakwiriye, nuko mbona mbaye umushumba. Mukozi w'Imana Royizi n'umuryango we, ndabakunda mu sherami. Bafite umuhungu nkunda, aduhera ubuntu, aduhera ubuntu. Urarwanira ubushumba wabuguza angahe? Ngababonye amenyo ya zantare, ngiye kugira ngo banyakwe ubuperezida bwa korari. Urumva, njye nawe baraga korari, urumva. Hanyuma kandi buriya korari yacu yari iriho kuko ndiho. Uri Kirisitu se? Niwe nyir'umurimo, abereye itorero rye maso, no mu ntora azongera agira ati nuko banyaka korari ngo ntabwo nize rero. Hanyuma rero umva, ndaje nywa inzoga, ndaje ngukubitira abana, ndaje ngize. Ubwo se urumva wari uzi iyo ujya kweri? Uri nka bwoba nande namutiringira. Mukiriza aravuga ati: "Nta bya none, nta bizaza byazananya na Yesu." Mbaza ngo none mbese maje uyoboye iyihe paruwasi? Mumbarize ngo bayoboye iyihe? Bareke tujye mu ijuru. Hano yaratubwiye ngo tubeho, adukura mu byatwica, atuzana mu murimo we. Aravuze ngo ariko nanone twongere tugire dute? Tubeho. Nuko ngo umukristo aragenda, ngo ageze imbere abona zandare, aravuga ati: "Ko ziteye ubwoba ra?" Ariko uzi uburyo umushumba aba yubashwe? Kari umushumba, kari umukozi w'Imana. Muraho, muraho. Okay. Tugize umugisha wo gusurwa n'umushumba wa paruwasi. Mukristo aravuga ngo: "Mva rero, hirya y'ubushumba hari ikamba tuzambara. Hirya y'abo turi b'uyu munsi hari igitondo kigize gite kidutegereje." Niyo mpamvu ikubwiye ngo wikwicwa n'ibiriho, ahubwo gira ute? Baho. Ngo ageze imbere, ngo abona za ntare n'amenyo yazo. Uzahanagurwa amarira utarize kweri? Maze ngo abarokore bazi gutanga ibihumuriza, ngo iravuze ngo baho, ngo ubu sindararira iki? Nubwo waburara none, ejo uzarya. Si igitangaza gusa umuntu yaganuriye atakize. Ngo abonye za ntare, ngo agiye kubonabona nubwo zitontoma ariko zigize zite? Ngo yumva n'ijwi hirya rimubwira ngo: "Humura." Mbwira uwo muri kumwe ngo impamvu yatubwiye ngo twongere tubeho, ijambo rya mbere yaduhumurije iravuga ngo: "Humura, humura, nubwo zitontoma ziraziritse." Mukristo ngo aratambuka, zinyura hehe? Ana arazihema ati: "Eh." Aratambuka, zica hagati. Yewe, impamvu Imana yakubwiye ngo humura, impamvu Imana yakubwiye ngo ongera ubeho, ni uko ubwawe wabonaga ko utakiriho. Mureke dusoreze aha hantu, ariko mbabwire aka kantu. Buriya kugira ngo Imana ikubwire ngo baho, nzi ibintu bitatu bituma Imana ikomeza kurinda umuntu akabaho abandi bapfuye, abandi bamwaye, ikakomeza ikamuhagararaho. Icya mbere, iyo Imana ikubonamo umumaro, ntaho wajya. Ufite avoka, ikaba ifite ibishami by'imbuto, imiteja myinshi, igishami kikaremera, wayirekeraho? Avuga uti: "Nigihaguka ndahombeza, imbuto ni nyinshi." Uhita ushaka imigozi, ugashaka ibiti, ugashigikira kugira ngo ya avoka izagira ite? Ni nako Imana ishigikira umuntu iyo imubonamo umumaro. Ntibikubwiye ngo baho, ni uko ikikubonamo iki? Umumaro. Ikindi gituma Imana ibwira umuntu ngo baho, ni icyo yakoze, icyo yagize ate. Hari uwitwa Tabita, yarakoze, abapfakazi arabambika, abakenange, kandi nta n'imbaraga nyinshi yari afite, kuko nawe ntaho Bibiri tubwira ko yari umutunzi. Uwo Bibiri tubwira ko yari umutunzi ni wa wundi wagiriye neza ba Elisa n'aba Gehazi, sibyo ra? Ariko Tabita we, manza nawe yari atunzwe n'ububoshi n'ikoroshi. Ikoroshi, ngo abohe imyambaro, akajya yambika abapfakazi. Igihe kigeze, ibimwica biziwe. Buriya ibitwica birara bituzengurutse. Naho twaje, twazanye n'ibitwica. Mu modoka naje, mutugeze hariya, tumanuka tujya kugera hano neza ku Kinyoni, uwari inyuma aratugonga. Twagiye kuba twumva ngo hi hi, numva nyuma ngo: "Yewe!" Nanjye ijisho riva umutwe, ndavuga ngo: "Ariko rero ntunyice." Twirirwana n'ibitwica, tugendana n'ibitwica, dutuye mu bitwica. Yewe, reka nkubwire, uyu munsi abapfuye, inyama yamwishe nawe urayigendana. Wishwe n'umutima wose ntawe ufite? Hari uwishwe n'impyiko, wowe ntazo ufite? Hari uwo amaraso ngo yirukanse, wese yaba yashyizemo speed governor. Ariko sha, tugendana n'ibyadukura mu isi, ariko ikatubwira ngo: "Ndongeye ndavuze ngo mugire mute?" N'ibimenyetso wibonyeho n'ama rendez-vous ufite ni ibikubwira ngo urapfa, ariko iravuze ngo ama rendez-vous n'ibimenyetso n'ibiki ntibisumba amaboko y'Imana ihora. Tabita ararwara maze arapfa. Abapfakazi batumira Petero, bamwereka imyenda yaboshe akiriho. Petero amaze kugeraho, ahindukira intumbi maze arayibwira ati: "Tabita, haguruka." Agira ate? Iyo ni indirimbo ya kera rero, ya hano hirya mu bibare. Ifoto y'urwibutso. Araye dusigiye maze bakantona neza. Bagiraga umwete wo kwizwa n'uwo kubona n'abana amahoro. Bari bafite ishaka ku murimo no guhamya Yesu batajegajega. Bangaga umugayo mu bandi kuko bari bazi ko bajya mu ijuru. Yewe data we, urumva nta komisiyo bari bakageze ngo zizihindure neza, kuko mwana aririmba wera wera we. Uyu mwana kumva afite Yesu Umwami wacu. Twihuta kugira ngo twumve indirimbo z'abacu. Yesu Umwami wacu ngo ari kugendagenda, bamuzanira umuntu wari urwaye, baramubwira bati: "Yesu, ukize uyu muntu rwose." Yesu aravuga ati: "Uyu munsi ntabwo ndamukiza, mumusubizeyo." Bati: "Ihangane wakabyara we, uyu muntu umukiza." Yesu aravuga ati: "Ntimuntere umwanya, uyu munsi ntabwo ndakiza." Umwe baravuze ati: "Ariko Yesu, nubwo wanze kumukiza, niwe wubatse iyi sinagogi iri hano." Ye, turamushubijeyo. Abaravuze ngo nubwo tumushubijeyo, ariko niwe wubatse iyi sinagogi ejo wateraniyemo. Ati: "Ye, niwe wubatse." Ati: "Mumugarure." Yesu agira ate? Amukiza ataragishaka kugira ate? Kumubwira muri kumwe ngo imirimo irengera uwayikoze. Muri iyo mirimo yatuma ubaho, abana bakabaho, umugabo akabaho, ukabaho ukazabona bakazana, ukabaho ukazabona. Ariko Mana yego iduhera ubundu, ariko nanone tugomba gukora icyo twasigarijwe. Abwira Timoteyo ngo icyatumije ngusiga hakurya aho ikirere kwari ukugira ngo utereke amaso ki, kwari ukugira ngo ukandagire abo uyoboye, kwari ukugira ngo uteze ibibazo mukorana, kwari ukugira ngo utunganye ibyari bisigaye. Gukora kwa Tabita igihe yakoze kera bimwongeza ubuzima bwo kubaho. Na Hezekiya kandi nawe, Yesaya yaraje ati: "Umva uko ivuganye nawe ra muhanuzi uri mu mavuta." Ubwirwa n'iki kuri mu mavuta? Waretse bakayakuvugaho. Wabwiwe n'iki kuri mu mavuta? Ma ndahanura Yesaya: "Umva mugaragu w'Imana, iravuze ngo iragucuye." Amena, amena, amena. Kandi iyo mhanuye ntiburarayo. Mugaragu w'Imana aragenda aravuga ati: "Umva, uwite niwe wakoranye na Yesaya, ariko nanjye mfite icyo nakoze, mfite icyo nakoze. None uwite, nshaka kureba abakazana banjye. Wampaye abana, umahungu na kobwa, nshaka kureba abakwe banjye nanjye." Hanyuma muri salle ngatumira Jehova Jireh ikaza, abagabo muri Jehova Jireh, ngatumira ba mushumba, hanyuma nanjye bakanyambika ikamba ry'ababyeyi wabo. Ndashaka kubona mfite akana nareze. Uyu bwana bwe bwaje iwanjye burangana n'akana kanjye gatoya k'agaherereza. None utwo twana turaza tukamamagara: "Shogokuru we, shogokuru, shogokuru, shogokuru." None akana kanjye nako kakavuga: "Muri gutuka papa, ntabwo ari sogokuru, ni papa." Niho bwabone nabwo: "Iyi ni sogokuru, iyi ni sogokuru." Noneho bose bakaza kumbaza uwo ndiwe. Ka kandi kanjye kakaza: "Pa tekarame, uzi ko buriya bwana buri kuvuga ngo iri sogokuru?" Na bwa bwana nabwo bukaza: "Isogokuru, isogokuru." Ndikarame, ari kubwigira ngo ntabwo uri sogokuru ra. Noneho uwanjye yakumva baramuganjije, kuko bo ni batatu, nawe akaza ngo sogokuru. Akaba ati: "Ibyo guhamagara ngo papa kambivemo, ahubwo reka mpamagare ngo nde?" Hezekiya aravuga ati: "Umva Mana, nibyo twaragize, watugiriye neza, uduha agaciro twicarana n'abashumba, uduha umugisha turirimba muri Jehova Jireh, uduha umugisha duteranira Kacyiru, uduha umugisha tureba ukuntu umujyi wa Kigali uteye imbere, uduha ubuyobozi bwiza, ariko dushaka kureba n'abakwe n'abakazana kwanza. Erega turashaka kureba n'abuzukuru." Ma se ubu ninde udashaka kureba abuzukuru be? Impamvu ikubwiye ngo baho ubikujyanye ubu ngubu ntaco yaba itarakoze, ariko iravuze ngo ongera ubeho, kuko ibyiza biri hehe? Ibyiza biri imbere. Rwanda rwacu ruracyatera imbere, ikoranabuhanga. Ariko Mana, ubu nk'iyi nshura nko muri za 2010, ubu mba naricaye mu ndege. Hakuze buriya iyo ugeze hari i Kanombe, buriya bakubwira: "Okay, karibu, itike yanyiriye." Uzi utugare tuba hari, usunikaho igikapu ugenda. Buriya iyo ugiye cyangwa uje, bagutegereje n'indabyo, dadaraje, bose bari kukwifotorezaho, nawe uri kwigira nyine nk'umuntu uvuye mu ndege. Ngera aho muri kumwe ngo: "Ongera ubeho, kuko ibyiza biracyariho. Ongera ubeho rwose, ongera ubeho, ongera wigende." Byo kuvuga Imana, nubwo nagenda, ibyo yakoze birahagije, birahagije. Si wari wabona iki? Wari wabonekira abakwe bawe n'abakazana bari gukora birthday se, joyeux anniversaire, ugasanga muzehe yabaye umwana. Birakwiye ko twongera kugira ute? Kuba. Ngewe muri kumwe ngo: "Baho, ni ukuri, baho, baho, reka kwigirira nabi, baho, ibyiza biracyahari." Nikuye ariko uzi umuntu witwaye mu modoka ari kugira bibi, agapepera: "Muraho, muraho chéri, yo mukomeresha, yego shandure muri embouteillage rero." Ye, ukuntu biryoha buriya kwitwara mu modoka. Ariko uzi biryoha utaha iwawe ubu ngubu ugiye, ubu ngubu itakubwiye ngo ubaho, gutahira mu nzu ya landlord sha, ubwiye nabi, ubwiye nabi, ni ukuri kwima. Ugomba kugira inzu nawe hano ku Irebero, ukagira inzu Nyarutarama hariya, haleluya, ukajya utera rero ukavuga uti: "Okay." Hanyuma kandi nabonye inyubako y'inzu y'Imana hano. Hanyuma mushumba, ndabasigira chèque ya miliyoni 3 kugira ngo mugire sima, inzu ya data irimbishwe, kuko niwe dukuraho kubaho. Yeah. Nawe uri kuvuga uti: "Nubwo niwe mu giterane, ariko ibyo ndarya narebye." Uracyasengera ikiro cy'agahunga. Urabona itakwiriye kukubwira ngo baho kwe? Uhora uterekera amaso n'umusaza yakunyuraho: "Mfuye no kumva uyu namwemera. Sha, kuma- ariko ubu nzava iwacu kwishyiga, ariko wandoze ni masenge, ni shangaze, ni mukandata, ninde wandoze buriya?" Kandi ntawakuru. Niyo mpamvu ikubwiye ngo ongera ubeho, nawe uzakora ubukwe. Ongera ubeho, nawe bazagukimbagirira. Sha, iyo mbonye bari guhamana amakado, numva ngize ishari. Sha, iryo shari ryawe twarekera se? Ahubwo mu ijuru ho wagerayo. Baho ushake, baho. Hey! Baho ukora ubukwe, baho ucuruze nk'abandi. Iyo numvise abantu banyirataho: "Twaranguriye mu Buhinde," njya hariya muri Matewusi no kungopa amakanga no kungopa agakanito kamwe, buriya numva mbabaye cyane. None urabona wajyayo? Baho nawe uzajye kurangura, baho nawe ugire viza, urumva? Baho nawe rwose bajye bagira nawe ugire amakontineri aze, kuko ishari ryawe ntawarikira. Rero mwijyanye ngo hari impamvu yavuze ngo tubeho kandi dusenge. Nyagasani, ntaje mu majyaruguru. Icya gatatu nsorejeho, impamvu Imana ibwira umuntu ngo baho, igashigikira n'ijambo yavuganye nawe, ni icyo azayimarira. Ntabwo ibuze igishoro yaguha ngo ujye mu Bushinwa rwose, oya. Ibiri mu isi byose ni ibyayo. Ntabwo yabura inzira inyuramo ngo igutabare. Ishobora 100, ishobora 1000, ishobora miliyoni, ishobora miliyari, ishobora byose. Impamvu irinda umuntu, imurindira umumaro azagira ate? Azayimarira. Kawitere kamurinde, kuko Jehova yire gukomeza gutera imbere. Hari uwacu wavuze ati: "Njyewe nshinzwe kubungabunga umwimerere wa korari." Mbona abantu bose ngo ingomana, ngo ingomana. Impamvu ni iyi: uko Jehova yire yavutse niko tukiyibona. Imiririmbire yayo, ubwitonzi bwabo, umuhate wabo, umwimerere wabo, iyo bahamagaye mu giturage iri iwacu mu Ruhengeri, kandi ntihabi rero. Natwe iyo tuvuye tuzaba turi kubona nk'ubu mwantu ndi Kigali, ndamara gatatu ndi kurarana inkweto. Kwera ariko uzi buriya kubera utuye muri uyu mujyi, ntabwo uzi agaciro kawo. Wambaye ikirezi ntamenya ko kera utuye Nyamirambo, utuye, okay, ntuye kwirebera hariya. Wose utuye he? Okay, ntuye Nyarutarama, nko hirya gatoya, irya etaje ikurikiyeho ni iyanjye, ukagira ngo ni ibyoroshe. Buriya impamvu Imana ikurinze, ikubwiye ngo baho. Ni ukugira ngo uzayigirire umumaro mu gihe kizagira gite? Kizaza. Uzi kugira ngo Imana igukorere ibyo yagukoreye, ariko nigushakamo umumaro iwubure. Rero tuyishimiye ko yaduhaye ubuntu bwo kongera kutwongeza kubaho, kandi nitubwira ngo ibyo nabahaye birahagije, hari urubanza njye nawe twari bugire? Nta rubanza twari bugire nimba mu Imana. None rero ba bakobwa bo ngo mu gicuku, bari mu gicuku, bumva urusaku ngo umukwe ageze ate? Bumva ngo umukwe ageze ate? Muhaguruke tumusanganire. Rero mu gicuku cyawe wakumva ijwi. Niko Jehova Yire yaturirimbiye ngo ngiye kumva numva ijwi. Rya jwi rigira rite? Riragaruka, ijwi ry'ihumure. Nubwo uri mu gicuku cy'umubabaro, wumva ijwi mu izina rya Yesu. Nubwo uri mu gicuku cy'intambara, wumva ijwi. Bari mu gicuku, batareba imbere n'inyuma, batazi igihe buri bukere, bumva ijwi riravuze ngo umukwe agize ate? Yesu araje ngo asobanure ibyanjye. Yesu araje ngo asobanure ibyawe. Yesu araje ngo akubite ibyagukubise. Yesu araje ngo ace inzira aho zitagize zite? Zitari. Mwongere mubeho mu izina rya Yesu. Muhaguruke dusenge, muhaguruke dusenge.